Muraho neza, mumeze mute? Nizere ko muri amahoro. Uyu munsi nifuje ko tuvugana kuri depression. Indwara ya depression nifuje ko tuyivugaho, tukamenya ngo depression ni iki, ibimenyetso biranga umuntu urwaye depression, n'ibyo ugomba gukorera umuntu urwaye depression, n'amagambo ukwiye kwirinda kumubwira. Depression ni indwara y'agahinda kadasanzwe kandi kamara igihe kirekire. Iyi ndwara rero ahantu ibera mbi, iyo igufashe ibintu byose byajyaga bigushimisha, nta kintu na kimwe cyongera kugushimisha. Ibintu byose uba ubona ari ubusa, nta kintu na kimwe uba ubona ngo wumve uracyishimiye. N'ibyo wakundaga utangira kubyanga iyo iyi ndwara yakwatatse. Ahantu rero iyi ndwara itandukanira n'agahinda gasanzwe ni uko agahinda gasanzwe ko katamara igihe kirekire. Iyo hari ikintu kikubabaje urababara ariko bigahita birangira, ariko depression yo urayibanubana nayo igihe kirekire. Reka rero nkubwire ibimenyetso 7 ushobora kugenderaho ukisuzuma nimba ufite iyo depression. Ibi bimenyetso nusanga ubifite, umenye ko rwose depression nawe yakwatatse. Icya mbere rero kizakwereka ko ushobora kuba ufite depression ni uko uhorana agahinda kandi ukaba urakazwa n'ubusa. Uba wumva buri kanya warira kandi nta mpamvu igaragara rwose yatuma urira, cyangwa niba bakubwiye akantu gatoya katagakwiye no kukurakaza ugasanga uhise urakara, umenye ko rwose depression nawe ishobora kuba yarakwatatse. Icyo ni kimwe. Icya kabiri gishobora kugaragaza ko iyi ndwara ya depression yakwatatse ni uko uhora wigunze. Uba wumva wahunga abantu, ukaba uri wenyine mu cyumba, uri kuri za social media kandi nazo ukumva ntacyo zikumariye, ntacyo ziri kugufasha, rwose ntugire ikintu na kimwe ukuramo. Icya gatatu rero gishobora kukwereka ko nawe depression ishobora kuba yarakwatatse ni uko habaho impinduka mu bitotsi byawe. Nimba mbere wari umuntu ukunda kuryama, ibitotsi bitangira kugabanuka, ariko hari n'abandi iyo iyi ndwara yabatatse usanga basinzira igihe kirekire cyane, kandi nabwo yanabyuka agasanga afite umunaniro ukabije, ameze nk'utigeze uryama. Ikimenyetso cya kane rero gishobora kukwereka ko iyi ndwara nawe yakwatatse ni uko utagishaka kwiyitaho. Ahantu utuye ntugishaka kuhakora amasuku, ntugishaka koga, gusasa urumva bikubereye umutwaro, ibintu byose byose byo bijyanye no kwiyitaho usigaye wumva ari umutwaro ukomeye kuri wowe. Ikimenyetso cya gatanu rero nacyo kiri mu bintu bishobora kukwereka ko iyi ndwara ya depression nawe yakwatatse ni uko uba wumva nta kintu kimaze, ugatangira no kwishinja ibyaha. Nimba hari ikintu cyakubayeho ugatangira kumva ko byose ari amakosa yawe, umenye ko rwose iyi ndwara iri kugenda ikwataka. Ikintu cya gatandatu rero kiri mu bintu nabyo bishobora kukwereka ko depression iri kugenda ikwataka ni uko uba wumva nta muntu ugukunda. Utangiye kujya wiyumvamo ko abantu mukorana batagukunda, abantu muturanye nta muntu ugukunda, muri famille nta muntu ugukunda, nyine utangiye kwiyumvamo icyo kintu. Umenye ko rwose depression iri kugenda ikwataka. Ikimenyetso cya karindwi ari nacyo gikomeye cyane gishobora kukwereka ko depression ishobora kuba uri mu bantu iri kwataka, nimba ujya wiyumvamo ibitekerezo byo kuba wakwiyahura cyangwa wakwigirira nabi. Burya iyo umuntu yatangiye kwiyumvamo ko urupfu ari rwo gisubizo cy'ibibazo bye, ibintu biba bitangiye gukomera, biba bitangiye kugera ku rundi rwego. Aho rwose haba hakenewe ubundi butabazi, haba hakenewe ubutabazi bw'ibanze kuko ibintu biba biri kugenda birengerana. Nyuma yo kureba rero ibimenyetso bishobora kukwereka ko ufite indwara ya depression, reka turebe umuntu ufite iyi ndwara, umuntu ufite ibi bimenyetso maze kubabwira, icyo wamufasha. Icya mbere ugomba gufasha uyu muntu ufite ibimenyetso, nimba hari umuntu uzi ufite ibi bimenyetso maze kuvuga uko ari 7, ikintu cya mbere ukwiye kumufasha ni ukumutega amatwi kandi utamucira urubanza. Muha umwanya akubwire uko yiyumva, akubwire ibimuri mu mutima byose abisohore, kandi wirinde kumucira urubanza. Ikindi kandi, nimba uyu muntu ushaka kumufasha, irinde guhita utangira kumubwira ko agomba kwihangana, uti niko ubuzima bumeze, ibintu birakomeye muri iyi minsi, ihangane kandi ugerageze ibintu byikuremo. Ibyo bintu nubwo ari byiza, nubwo uri kubivuga wenda nta kintu kibugambiriye, ariko rwose we nta kintu biri kumufasha, kuko bihita bituma we yumva utari kumva agahinda ke, utari kumva ububabare bwe, utari kumva aho aribwa, kandi rwose wagombaga kumutega amatwi ukamwihorera, we akakubwira uko yumva ibintu, ikimubabaje, ibimuri mu mutima byose akabikubwira, wowe ukaba wirinze guhita utangira kumucira urubanza no kumwereka ko ari ukwihangana guke yagize. Icya kabiri rero ugomba gufasha uyu muntu ufite indwara ya depression ni uko ugomba kumufasha imirimo yo mu rugo. Nababwiye ko aba yumva imirimo yo mu rugo, imirimo yari asanzwe akora harimo n'amasuku, ibintu byose, aba yumva nta kintu na kimwe kikimushishikaje. Aba yumva ari umutwaro kuri we kuba wamubwira ngo oga, kuba wamubwira ngo teka urye, kuba wamubwira ngo sasa uburiri warayemo, aba yumva ari umutwaro ukomeye cyane. Byibuze mufashe ugende umutekere, umubwire koga, umukorere nyine utuntu tw'ibanze, umusasire, umwereke ko rwose uhari kubwe. Ibi bintu bizajya bimufasha, ibi bintu byamufasha rwose. Gatatu rero, ugomba gufasha uyu muntu urwaye indwara ya depression ni uko ugomba kumushishikariza abaganga. Numujyaneyo ku mbaraga, numutoteza umubwira ngo ugomba kujya kwa muganga. Muganirize bukeya kuko ararwaye, muganirize bukeya, umubwire ko agomba kujya kwa muganga, ubimwumvishe buke buke, utamushyize ku gitutu, utawushyizeho ihangana, ariko byibuze ugenda ubimwumvisha buke buke. Icya kane rero kiri mu bintu nabyo wamukorera bikamufasha ni uko wamusaba ko mwasohoka mu rugo, mukaba mutembera, kandi mugatembera n'amaguru, mukagenda muganira, abona ibintu bitandukanye n'ibyo yabonaga mu rugo. Nabyo hari ikintu bigenda bimufashaho buke buke. Ntabwo ari kimwe no kuba akomeje kwigunga aho mu cyumba, akomeje kuba ari mu rugo wenyine. Gerageza umusohore gatoya, mutembere, mugende n'amaguru, ubundi muze kugaruka mu rugo byibuze hari akantu kaba gahindutseho. Icya gatanu rero, nimba uyu muntu urwaye indwara ya depression utangiye kumva yicira urubanza, avuga n'undi umutwaro kuri mwebwe, ukaba ubona atangiye gutanga ibikoresho, bimwe mu bikoresho ubona yakundaga, aho ngaho ibi bintu biba bitangiye kuba bibi cyane. Gerageza ntumuve imbere uko byagenda kose, ushake n'ubundi bufasha. Nimba wowe bidakunda ko wamuguma iruhande, ushake n'ubundi bufasha, ariko mwirinde uwo muntu kumusiga wenyine, kuko ibintu biba byageze ku yindi level. Mwihangane rwose, wihangane, umugume iruhande. Nimba wowe bitanakunda, witabaze inshuti n'abavandimwe bazi bamukubere hafi, kuko uyu muntu utangiye gutanga ibintu yakundaga kiba ari ikimenyetso cy'uko ubuzima bwe yumva busa nk'aho buri kugera ku iherezo, cyangwa ashaka kwiyambura, yaba yanakiyahura, yakiyambura n'ubuzima. Rero gerageza umube hafi, umugume iruhande, umwumve, akuganirize, umukorere ibishoboka byose, ariko wirinde kumusiga wenyine. Ikindi kandi, aya magambo ngiye kukubwira, wirinde uyu muntu kuyamubwira. Irinde kumubwira ngo gerageza wikuremo ibyo bitekerezo bibi. Nimba yakubwiye ikintu kimubabaje, gerageza wirinde kumubwira iri jambo: "Ibyo ni ibitekerezo bibi, gerageza ubyikuremo." Nubwo aya magambo uba uyavuze mu buryo bwiza, ariko umuntu uri kuyabwira disi ararwaye, ararwaye, ntabwo abyumva nk'uko uri kubimubwira. We mu mutima we no mu bitekerezo bye ahita atangira kumva ko ushobora kuba uri kumucira urubanza, ibyo bikamwongerera uburwayi, bikamwongerera kuremba kurushaho. Ijambo rya kabiri nanone ukwiye kwirinda kubwira uyu muntu urwaye disi, ihangane wirinde kumubwira ngo hari abantu benshi bafite ibibazo byinshi bikomeye kuruta ibi byawe. Rwose akwiye kwirinda kandi agakomera. Iryo jambo ntabwo ari ribi, ariko disi we ararwaye. Ihangane ureke kumubwira amagambo, nubwo ari meza, ariko byibuze ucunge amagambo umubwira. Wimubwira ayo magambo uzi ngo ni meza, basi we nta nubwo ashaka amagambo. Umuntu urwaye gutyo ntabwo aba akeneye ibintu umubwira, ahubwo aba akeneye umuntu umwumva. Byibuze mwumve, nubona atangiye koroherwa basi muzabiganireho. Ijambo rya gatatu rero ukwiye kwirinda kubwira uyu muntu ufite indwara ya depression, wimubwira ngo kubera iki ufite aka gahinda gakabije kandi ufite amafaranga? Ese kubera iki ufite aka gahinda gakabije kandi ufite umuryango mwiza? Kubera iki ufite aka gahinda gakabije kandi ufite akazi keza? Aya magambo ntabwo ari amagambo mabi, ariko ihangane wirinde kumubwira disi aya magambo kuko ni umurwayi. Ikindi kandi, iyi ndwara ya depression ntabwo ireba ngo ufite amafaranga, ntabwo ireba ngo ufite umuryango mwiza, iyi ndwara ntabwo ireba ibyo utunze. Ikindi kandi, nta nubwo ireba ngo urakennye cyangwa nta kintu ufite cyangwa nta muryango ufite. Iyi ndwara ntabwo ibyo bintu byose byitayeho. Rero ihangane, ibyo bintu umubonaho byiza afite wowe utekereza ko iyi ndwara itagakwiye kumufata kuko abifite, ihangane ubyime amaso, ntubirebeho, ntubimubwireho. Nakomeje kubivuga rwose, ahubwo mwegere ni ukuri, wowe umwumve gusa, wowe gusa nicyo agushakaho, nicyo kintu akwifuzaho, kuba wakicara ukamwumva kandi ntumucire urubanza. Icya kane nacyo kiri mu bintu bikomeye cyane ukwiye kwirinda kubwira uyu muntu ufite indwara ya depression, wimubwira ngo iyi ndwara yakwatatse kuko udasenga, ukwizera kwawe ni guke, niyo mpamvu iyi ndwara wayirwaye, ibyo bintu ni iby'abapagani, ibyo bintu birwara abantu badasenga. Ntabwo depression rwose ifata umuntu kuko adasenga, kuko afite ukwizera gukeya. Umuntu uwo ari we wese depression yamufata, umuntu uwo ari we wese iyi ndwara yayirwara. Rero wigerageza kumwereka ko ukwizera ko ari gukeya, kuko numubwira ngo iyi ndwara yagufashe kuko udasenga, ejo azajya azasenga. Kandi uyu muntu urwaye aba ashaka ibisubizo byihuse, kandi murabizi ko gusenga bisaba kwihangana ugategereza. Ni byiza, nabyo birafasha. Urasenga, ukihangana, ukanategereza, ariko we nta gutegereza agira. Nimba wamubwiye ko ari uko adasenga, araza gusenga, natabona ibisubizo noneho bya depression yiyongere. Rero wimubwira ngo impamvu iyi ndwara igufata, impamvu ibi bintu biri kukubaho ni uko udasenga, ni ukwizera gukeya. Nta kintu na kimwe bimufasha ibyo bintu uri kumubwira, ahubwo bimwongerera kuremba. Ngaho nguko rero, uyu munsi ni ahangaha dusorera ikiganiro cyacu. Nimba uri mushyashya, ndakwinginze ukore kuri subscribe, dukomeze tubane no mu bindi biganiro bikurikira. Ndagushimiye, mwakoze cyane. Turi kumwe no mu kiganiro gitaha. Ndashaka ko noneho tuzavuga kuri depression ikunda gufata ababyeyi bakibyara. Naho ubutaha rero, murakoze, bye.